korere filozofi y'abanyagihugu kubyerekeranye n'ijambo ry'Imana. Julienne navuga yuko ari umuntu uri kuzana impinduramatwara mu byerekeranye na administration, ariko no gukorera Imana mu buryo ubona yego harimo tushe yindi idasanzwe. Harimo tushe yindi idasanzwe ishingiye ku bintu bibiri by'ingenzi kugeza kumenya ikirere kivuga butumwa mu Rwanda. Hari bakonge mba nibira cyane mu rubyiruko. Urubyiruko nirwo nibiramo cyane, ariko ubona ko uyu mukozi w'Imana afite etude yakoze cyane, etude y'ibyerekeranye na administration ya Nigeria. Uzasanga nta impression bafite yo kwambara, ari yambara ishati nk'isanzwe, ari yambara agantu gace, ariko uragenda wambaye biki amabanda na mu mutwe ugiye guperforming. Level yo kuririmba mu Rwanda iracyari ku rwego rwa performance, ntabwo iri ku rwego rwa administration, kuririmbira Imana, gufasha abantu, baracyaririmbira abantu. Ni mpamvu yemwe uzambona muri concert sinkizibamo cyane, nayoboye ibiterane byinshi birimo abo bambonye n'abandi batandukanye nebusinga. Tugiye kubahereza indirimbo zingahe? Mumuhereza indirimbo ari nega ngore mu mezi ingahe? Mu w'Imana mu tumwezi ingahe? Tumweshatu naturira imbere yayindi. Ari kuririmbira abantu, level yayo iracyari kuririmbira abantu. Umukozi w'Imana haracyari kuririmba ngo ijambo ry'Imana rya jambo narishizemo bahita basimbuka. So baracyari kuri bya bintu byo kwemeza abantu. Ntabwo barahura n'Imana kure cyagufashije mu Mana. So icyo kintu rero nako muri riratorero, muri rashengero ya Julienne bari kuti. Iyo ureba ubu bwinshi bw'abantu bagenda bajyayo, mfite ibibazo bitatu. Icya mbere ni inyota yo kumva ijambo ry'Imana. Iyo murona abantu bigisha ubutumwa bwiza bwa Kristo cyangwa ijambo ry'Imana, ni igikundira aho hantu hafite yego cyangwa se niyerekwa. Wow. Kubera umukozi w'Imana ubaza ibibazo byiza cyane bw'abantu bajya aho hantu runaka, muri church runaka. Ndaza kubivuga nanjye, abadukurikiye bihangane, ndabivuga mu buryo bw'ubumana. Mu buryo bw'ubumana ndarenga bariyeri nyinshi cyane zitandukanye, sobanurire mu kirere cy'ubumana. Nuko ko hari ibintu byinshi ndi busimbuke. Mbere na mbere kugira ngo umuntu ayobokwe n'abantu, kugira ngo shene yawe igire 100 na bingahe abifite 115. hari ikintu kibitera, hari content umuntu ashyiraho abantu bakayikurikira. Kuko abantu ntibakunze abo bantu, ahubwo bakunze ikibarimo. Abakozi b'Imana batatu, yaba wavuze Apostle Gitwaza, uvuga Apostle Mignone, uvuga Apostle Julienne, abo bose mu buryo bw'ubumana. Iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Beta Paints, kuko ari yongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi. Ngaho rero yibere mu cyimbo, umurimbo wayo ubushinge Beta Paints, uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge aryoshya aho dutuye n'aho dukorera. Hari ay'amazi n'ay'amavuta nka Silk Vinyl, Weatherguard, Fast Dry, Epoxy, Wallmaster n'andi adakangwa n'imihindagurikire y'ikirere. Dufite nasigwa ku byuma no ku modoka. Niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabenguswa ahandi, duhe komande. Ikoranabuhanga ryacu ritunganye mu kanya nk'ako guhuya. Mu Rwanda kandi twihariye gukora amastike nziza z'ibyuma n'iz'ibirahuri. Produits za Beta Paints murazisanga mu gihugu hose, naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare, ku Muhima hateganye na Hotel Kapi, mu Gakiriro ka Gisozi hafi y'Umukindo House. Hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'Abadive, i Musanze ni Rusizi. Ariko n'uwaba ari ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura produits za Beta Paints, tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu. Ku bindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Beta Paints, best quality, best price, good services.
bakunzi b'Ihumure TV mumeze neza, mwaramutse kandi mwiriwe, ni iby'agaciro aho muherereye hose. Turabasabira umugisha w'Imana kubera ko mwamwemeye kubana natwe. Reka nshimire abantu bose bakoze subscribe ku Ihumure TV, mwarakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Nawe utarayikora ku Ihumure TV ukore subscribe kugira ngo tugire byinshi dusangira kandi by'umumaro ndetse by'umugisha Imana itugenera buri munsi binyujije kuri platform ya YouTube yitwa Ihumure TV. Hanyuma ukora like niba ukunze iyi video, hanyuma kandi inkunga ikomeye no gusangiza abandi ibi biganiro. Imana ibahe umugisha. Rero mwe ndikuzo ibi nk'ibisanzwe so bwa mbere tubanye. Ubushize twicaye hano ndi kumwe na Isa Karindi Jabo, ngira ngo twagarutse cyane cyane ku mwuka w'ubukene cyangwa umwuka utera ubukene. Uyu munsi rero twari twavuze ko tuzagaruka mu gice kivuga gusenga, ngira ngo turakomeje. Isa, umeze neza? Yameze neza cyane. Nshimira abakunzi b'Ihumure TV badukurikiye. Imana ibahe umugisha cyane. Nanatangira nsenga. Data wa twese, Haleluya, mu izina rya Yesu Kristo, mushimiye kuri kumwe natwe kandi mushimiye kudukunda. Urukundo rwawe ni rwinshi cyane kuri twebwe kandi imbabazi zawe ni nyinshi. Ndagushimiye ko ubanye natwe, tugiye kuvuga ijambo ryawe. Reka ibyo tuganira byose bibe ibyo kubaka imitima y'abadukurikiye, kandi mwami ineza yawe n'umunezero wawe udusendere, utwuzure, turusheho guhishurirwa amagambo yawe nk'uko umwanditsi wa Zaburi yabivuze avuga ngo wishyurirwa amagambo yawe bihesha abaswa ubwenge. Turagushimiye rero, umugisha Yemi n'abadukurikiye tugiye kubana muri iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. amen, amen, Amen. Isa, hanyuma ubushize ubwo twaganiraga tugaruka ku mwuka w'ubukene, twasanze abantu benshi babibamo batabizi cyangwa baratanzwemo ibitambo. None uyu munsi turi buze kwibanda cyane cyane mu gusenga. Ubundi gusenga ni iki? Gusenga, urakoze cyane. Gusenga mu ijambo rimwe ngiye koresha interuro rusange abantu bakunda gukoresha kandi nta kitwaye, ni ugusabana n'Imana. Bisobanuye ko gusenga atari igikorwa ahubwo ni ubuzima. Twakagombye guhora tubaho ubuzima busabana n'Imana umunsi ku munsi, kandi gusabana n'Imana ntibisaba ahantu, ntibisaba ukuntu, ahubwo bisaba guhora mu bihe. Niyo mpamvu birivuze ngo musenge ubudasiba, pray unceasingly, cyangwa se prier sans cesse. Nuko tutakwiye kureka ibyo turi gukora ngo tugiye gusenga. Suko nimba nari ntwaye bus ya Coaster runaka yavaga Irunda igiye Gihara, ngomba guhagarika nkabwira abo turi kumwe ngo ngiye gusenga. Gusenga ni ugukonekita mindset, your mindset to God, guhamanya n'Imana mu ntekerezo z'icyo utekereza buri kimwe cyose, buri mwanya wose. Gusenga ni ukumva uhamanya n'Imana mu cyo urimo cyose. Gusenga ni ukumva uri connecte n'Imana mu cyo urimo cyose. Gusenga si ahantu, si ukuntu. Gusenga ni uburyo bwo guhuza n'Imana mu byo urimo byose. Gusenga ni ukumva amaso y'Imana akuriho icyo ugiye gukora. Ese Imana iri kundeba? Ko abantu basenga benshi aho abantu babareba, ariko ntibasenga aho abantu batabareba. Kandi mu gusenga aho abantu babareba bakoresha imvugo, ariko baba ari abantu batabareba, iyo mvugo igahinduka. Niyo mpamvu gusenga mu bantu gushingiye ku mvugo ni gushingiye ku mitekerereze. Kuko dushobora no kubona ari gusenga ariko imitekerereze itaraha. Ari gusenga ari kureba mu bantu agenda asenga uko yaba asenga energetically n'uburyo bwose, yashyiramo energy n'uburyo bwose, ariko imitekerereze itari connecte mu Mana. Dushobora kubona ari kuririmba ariko imitekerereze itari ku Mana. Iyo mitekerereze yigiye ku Mana biba ari byiza cyane. Ariho Yesaya Imana imuvugiramo ikavuga ngo banshimisha imirimo mu bwoko, ariko imitima yabo ikamba kure. Icyo Imana ishaka ni uwo mutima, nk'uko umuririmbyi aririmba akavuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ngo ajya imbere y'Imana agakomanguye,
ngo ashaka kureba Imana, ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Bibiliya cyangwa se umuririmbyi agakomeza avuga ngo ndetse n'umwana muto ntazagira ubwoba, ahubwo azafashwa n'ikintu kimwe cyitwa gusenga. Ikizamufasha nuko imitekerereze iri connecte mu Mana, ngo kuko gusenga ubona Isa ngira ngo abanyafrika benshi ibintu nkunda kubivugaho, benshi bavuga ko bazaniwe iyobokamana. Niba ari iyobokamana, niba ari imenyamana, sinzi icyo bazaniwe. Nkibaza ngo mbere y'umwaduko w'abazungu abantu basengaga. Mbere y'umwaduko w'abazungu biri mu Roma ibice 212 niko nasubiza uko basengaga. Abaroma ibice 2:12. Yemi ndagira ngo twifashishije ijambo ry'Imana kuri icyo kibazo kirakomeye cyane. Biravuga ngo abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahuwa amategeko. Ndagira ngo uze kusubiramo uwo murongo. Kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Sibyo? Turi kumwe? 14 akavuga ngo abapagani badafite amategeko y'Imana, iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite. Turi kumwe? Imana cyangwa se kumenya Yesu Kristo uko mbifata ngendanye n'icyo kibazo ntibishingiye kuba baramubwiwe gusa, ahubwo bishingiye ku kuba we yarabihishuriye. Ndagisubiriza mu mateka ya mbere ya Kristo kuza mu isi, uko yabanaga na Abrahamu. Urwandiko rw'Abaheburayo ruravuga ngo rugitangira, urwandiko igitabo cy'Abaheburayo ruravuga ngo kera Imana yavuganye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, ngo nawe mu minsi y'imperuka yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashyiriweho kuba umuragwa wa byose, ari we wayaremesheje isi. Muri icyo gihe cya kera Imana yagiye ivugana n'abahanuzi ku gihe cya Abrahamu, ndetse tukabona n'abo Imana yacaga ubwo ikababwira ati wowe kanaka. Itangira 12 Imana ibwira Abrahamu, iramubwira ngo quitte ton pays natal, leave your native land, va mu gihugu cya so, jya mu gihugu nzakwereka. Ijwi ry'Imana kuri Abrahamu. Ica kuri Gideon, iramubwira ngo wa munyembaraga we, nta muntu mbonye ufite imbaraga nkawe. So there's a way God could talk to people in that time. Hari uburyo Imana yavuganaga n'abantu muri icyo gihe. Nyuma rero Yesu Kristo aje, biravuga ngo bamwambaza bate nta wabumubabwiye, mbese bakizera bate nta wabwirije. Tubona yuko ku gihe cyo kumenya Yesu Kristo abazi ijambo ry'Imana bakwiye kubwiriza abantu bakizera iby'iryo jambo. Tubona ko hari personal encounter y'umuntu n'Imana, tukabona n'igihe ijambo ry'Imana ryerekana ko batakizera nta wababwirije. Il faut qu'il y ait quelqu'un ou quelqu'une uza kubabwira akababwira ngo bigende gutya, bakizera. Abantu bamara kwizera bakabatizwa, bakizera Kristo, bakinjira mu muryango w'abana b'Imana, bagakomeza. Muri kiriya gihe cya kera hariho yuko nkeka yuko Imana ishobora kuba yariyerekaga abantu ikababwira, wenda ntibabimenye, ntibabisobanukirwe, ntibabyumve, ariko muri icyo gihe cyose tubona nta vugabutumwa na evangelisation yabaga. Kandi abazungu nabo bagize neza, Imana yarabakoresheje, baraza batangaza Yesu. Ni byiza nubwo muri cya kiganiro cya mbere twavuze bibaje mu buryo butatu, christianisme, commerce na colonisation, ariko bagiye bagerageza kumurika Kristo, abantu bakatunga Bibiliya, abantu bakumva ko hari iyindi Mana, kandi iyo Mana ari ishobora byose, irenze za mana zabo babagamo n'ibyo byose. Ko ntago ngendi nk'aba bakozi b'Imana wenda batanze ibitekerezo, ni byiza kandi uko babyumva, bavuga yuko hari ukuntu Imana yabagenderaga kuri good morals, Imana yarebaga witwaraga neza, witwaraga kubera ko Yesu niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, ntawe ujya kwa data atari we umujyana. Abarimbukaga rero dukurikije iki cyanditswe cyo mu Baroma, barimbukaga babitewe n'ibyaha
bakoze ku bwa kavukire yabo ya Adamu. Biravuga ngo abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko. Bazaba bazize iki? Aba bakoze ibyaha batazi amategeko bakaba bazarimbuka. Bazarimbuka bahowe yuko bafite icyaha cy'inkomoko cya Adamu. Zaburi ya 51 umurongo wa 7 mu Cyongereza ni ku murongo wa 5 biravuga ngo naremanywe gukiranirwa mu byaha byanjye nimo mama yambyariye. David was recognizing his unrighteousness. Dawidi yarimo yibuka gukiranirwa kwe ko afite gukomoka muri Adamu, muri ba se na ba nyina bakoze ibyaha bataza amategeko, bazarimbuka badahowe amategeko. Nuko ko icyaha cyagize ingaruka ku muntu ubizi n'utabizi. Virgil, kandi abakoze ibyaha bose baza amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Kuki bazacirwaho iteka ry'amategeko kandi barakoze ibyaha baza amategeko? Nuko batubahirije amategeko cyangwa se batahishuriwe ibyayo mategeko. Iki kibazo nagisubije cyane kuri Zaburi nshya, niba ngombwa ndashyiraho link kugira ngo abantu babashe abadukurikiye babashe kubyumva neza cyane. Nabihuje n'urwandiko rw'Abatesalonike baze guhuza abadukurikiye kubera ko barimo abantu benshi birumvikana, abigisha b'ijambo ry'Imana, abigisha mu makaminuza badukurikiye, abantu benshi buri ya YouTube. Iyo umuntu avuga hari abantu baza akagira ngo aziye kubwira abantu bo muri chambre cyangwa agakommunity runaka, ariko abantu batureba abantu batandukanye. Ibi tuvuga hari abantu babizi banabizi cyane kuturusha. Ibintu tuvuga hari abo tubirusha, ibintu tuvuga hari abo tubinganya. Nibyo byiciro bitatu by'abareba YouTube. Biriya wowe dukurikiye ujya kuri YouTube ibyo umenya yuko ari ibyiciro bitatu. Waba uri gusobanura ibya mekanike, waba uri gutera inzenya, hari abantu bakurusha inzenya, hari abo muzinganya, hari n'abo uzirusha. Yego, ibyo byiciro biba bihari. Abo bantu bazacirwa iteka rero rimeze gutya, baze guhuza abadukurikiye ubwo bumva bari muri icyo kirere ndimo, bahuza Abaroma ibice 2:12, bahuze n'urwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike igice cya mbere, urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 7 n'uwa 8. Haravuga ngo kandi namwe basome ku wa 8, Tesalonike ba kabiri igice cya mbere umurongo wa 8, hagati y'umuriro waka ahora inzigo abatamenye Imana. Yesu azaza aje guhora inzigo n'ubwanzi bw'igihe kirekire abatamenye Imana. Ushaka kuvuga nose azaba agajije iki kandi batamenye Imana? Uyu murongo ntabwo ndawusoza n'ingejeje aho. Ahora inzigo abatamenye Imana, nose azabaziza iki kandi ntawe wababwirije? Ubwo Imana nizaba ibajijije ubusa, oya izabajije icyaha cya Adamu. Kutamenya Imana nayo ni amakosa uhanirwa mu Mana. Ubw'icyaha cy'inkomoko nicyo bazaba bazize, ko batamenye Imana. Kandi nawabwirije ingaruka z'icyaha Adamu yagize cyagize ingaruka ku babizi n'abatabizi. Kabiri, Virgil, n'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Umwami Yesu. Ndasubira mu murongo wa 8 w'igice cya mbere cy'urwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike, murongo wa 8, hagati y'umuriro waka ahora inzigo abatamenye Imana. Ubwo ni babandi batigeze bagerwaho n'ubutumwa bwiza, ibajije icyaha cy'inkomoko cya Adamu. Niyo mpamvu tuba dufite umurego n'imbaraga zo kubwiriza icyitwa ubutumwa bwiza, aribwo Yesu Kristo yakoreye inyoko muntu kugira ngo abantu bakizwe. Virgil, n'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Umwami wacu Yesu. Abatabwumvira gute? Ni gute batabwumvira? No kubabwira ntibabwumvire bo bakiremera ubundi. Baravuga ngo ni ubundi butumwa, ntibakiriye ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Ubutumwa bwiza ni iki? Ni ubutumwa buvuga kuvuka kwa Yesu, bukavuga kubambwa kwa Yesu ariko gupfa kwa Yesu, bukavuga kuzuka kwa Yesu, bukavuga kugaruka kwa Yesu, ukavuga Yesu mu mwuzuro, ukavuga n'iki yakoreye inyoko muntu, yuko agakiza kadaheshwa n'imirimo ahubwo gaheshwa no kwizera Yesu Kristo ari uduha gukizwa. Hanyuma twamara gukizwa tukagenda nk'uko Yesu yagenda, tukagenda kuko twakiriye imitekerereze ya Yesu Kristo. Ntuyijajingira ku byerekeranye na disipurine y'itorero, ubijajingira kuri doctrine ya Kristo. Ariyo mpamvu abantu benshi bazi ko bakijijwe ariko ntibakijijwe, kuko ntibakiriye gukiranuka kwa Yesu Kristo, bagendera mu gukiranuka kwabo. Ngo ahora inzigo n'abatumvira ubutumwa bwiza. Ntibabwumvira gute? Yesu yaravuze ngo umwuka wera naza azakora ibintu bitatu. Umwuka naza azatsinda ab'isi, biri muri Yohana.
abemeza iby'icyaha cyabo. Umwana w'umuntu akeneye kumenya icyaha cye, yacumuye ate, yari mu buhe buzima, bimeze bite. Abemeza iby'icyaha cyabo, ko ari urwego umuntu agera kumva atari umunyabyaha, ni urwego yumva ko afite gukiranuka, ko adafite gukiranuka kw'Imana. Kandi biritwereka ko dukeneye kwakira gukiranuka kwa Kristo kugira ngo ari ushimwe, ari uhimbazwa, ari ushyirwa hejuru muri twebwe. Kabiri, azatsinda bisa abemeza iby'icyaha cyabo. Icya kabiri ngo abemeze iby'amateka, abasobanura iby'amateka. Pawulo abwira Timoteyo yuko umukozi w'Imana akwiye kumenya gukwiriranya neza, who know how to divide well the word of truth, kugira ngo amenye gukwiriranya neza ijambo ry'Imana. Ibi byavuzwe nande, byari bisobanuye iki ijambo? Hari nk'icyanditswe abantu bavuga bati ngo twe icyo turusha abayuda, ngo abayuda icyo turusha abandi, ukabyishyira ariko ni by'abayuda. Nawe uri mu Mana irate mu Mana, twe icyo turusha abandi abizera, icyo turusha abandi bara ni abayuda. Kiriya cyanditswe cyavugaga ku bayuda, nibyo barimo bavuga abayuda nk'abayuda. So hari igihe rero utamenya iri jambo ryavuzwe nandi. Yego nawe uri umuyuda, reka tubyite muri Kristo Yesu, nta kibazo. Ariko se uri muri Kristo Yesu urinde? Hariya hari ibyavugwaga. So umukozi w'Imana akwiriye kumenya ibi byavuzwe nande. Urwandiko Pawulo yarwandikiraga Abagalatiya bari abantu bateye bate? Ese kuki yandikiye Abefeso akababwira gutya Abefeso bo bari abantu bateye bate? Abantu itorero ry'Ikorinto ryari rimeze rite? Kuki yarwandikiye inzandiko rwa mbere n'urwa kabiri? Uyu Onesifo ari kubwira Kanaka ngo amwakire. Yewe Onesifo bari umeze gute, bari bafunganye gute? Abavuga ba Alexandre b'abacuzi bamugiriye nabi, Pawulo abavugaho yahe magambo nahe makosa mu mwuka bari bakoze? Byari bigendanye n'iki bamurwanyaga? Abo bahumenayo na Fileto bagendaga kuri Pawulo, ibyo yigishije bakaza bakigisha ibindi. Ni ibiki yigishaga? Twabisanisha gute n'ubu buzima turimo? Nawe azatsinda bisa bemeza iby'icyaha cyabo. Kabiri, abemeza iby'amateka, nyine abasesengurira, basobanurira, bamenyeshe. Gatatu, ngo ni ibyo gukiranuka. Uko gukiranuka kw'Imana rero twakira muri Kristo Yesu ni ibyo. Nk'ubu abantu benshi birirwa basengera umwuka wera, ngo Imana imumwuka wera, Imana imumwuka wera. Ariko umunsi umuntu akizwa, yakiriye gukiranuka kw'Imana, akakira Yesu umwami n'umukiza, muri we yakira n'umwuka wera. Nimba ushobora kwakira Yesu ntiwakira umwuka wera, abasengera ubugingo, kuko Yesu niwe uguha kwakira umwuka wera. Icyo ukora uri gusaba ni ukuzuzwa uwo mwuka wera, ariko ukabyita gusaba umwuka wera, kuko Yesu ntashobora kuza muri wowe atarejwe n'umwuka wera. Ko biravuga ngo niwe uduha kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge n'ibindi. Hanyuma niwe uduha uwo mwuka wera. Ni ukuvuga ngo uratureshya kwa Data, ngo ntawaza kwa Data atari njye mureheje. Uwo mwuka wera aza kuri twebwe akatwemeza Yesu Kristo tukamwakira. Ni fact, sinatwe tumwakira, ni ukwakira ko yatwakiriye. Kuko imitekerereze y'umwana w'umuntu ipfuye ntishobora kwakira Yesu Kristo. Ni ukugendererwa kwa mwuka wera agakonvenka umutima w'uwo muntu, akamurembuza kuvuga ngo Yesu aze muri njyewe. Nicyo twita kwakira Yesu Kristo. ni uko umwuka wera kwemeza ko uri mu biganza bya Yesu, ukeneye kwakira. Wowe waba uri boss rego ukavuga ati Yesu noneho ngaho ngwino ndakwakira, I receive you, come into my heart. Yesu aravuga ngo umuntu niyumva ijwi ryanjye ndigukomanga azakingura. What you need to do, it's all about opening your heart. Kingura urugi rwawe. Byakozwe n'umwa byahishuwe niko Yesu avuga ngo ndi ku rugi ndakomanga, urakingura. Arakomangisha iki? Ijambo ry'agakiza, ijambo ry'umuzo w'agakiza, ijambo ry'umunezero. Ngayo ngo uyu munsi hano mu Rwanda ngira ngo abantu benshi mu misengere yabo, mu kwakira ubuhanuzi kwabo, mu kujya gushaka ubuhanuzi, navuga ko bajya gushaka Imana. Ndaga urugero, nk'umuntu ujya kuranga nk'urusengero rwo kwa Julienne Kabanda, uraza gusanga rwuzuye. Nujya kureba rwo kwa Minyoni, uze gusanga rwuzuye. Julienne urusengero ministeri hako na Jubilee n'urusengero rwabo, sibyo sengero. Noneho nujya kwa Gitwaza usanga ihuzuye. Even n'ahandi, nuko mvuze wenda amazina akomeye, niyo mvugo dukoresha. Nibutsa abantu ko iyo tuvuga amazina nk'aya y'abashumba cyangwa abayoboye, ago ari ukuvuga negatifu, badushaka kugaragaza ikintu runaka kirimo kirakorwa. Iyo ureba ubu bwinshi bw'abantu bagenda bajyayo, mfite ibibazo bitatu. Icya mbere ni inyota yo kumva ijambo ry'Imana. Iyo murona abantu bigisha ubutumwa bwiza bwa Kristo cyangwa ijambo ry'Imana, ni igikundira aho hantu hafite yego, cyangwa se niyerekwa
Wow. Kubera umukozi w'Imana ubaza ibibazo byiza cyane. Bwa mbere wanje kwisegura kuri abo bakozi b'Imana. Icya kabiri uri kubaza uri kuvuga ngo ubwinshi bw'abantu bajya aho hantu runaka muri church runaka. Ndaza kubivuga nanjye abadukurikiye bihangane, ndabivuga mu buryo ni nacyo kibazo cya nyuma nkubaza, humura nta kindi nkubaza. Mu buryo bw'ubumana ndarenga bariyeri nyinshi cyane zitandukanye. Sobanurire mu kirere cy'umumana. Nuko ko hari ibintu byinshi ndi busimbuke. Mbere na mbere kugira ngo umuntu ayobokwe n'abantu, kugira ngo shene yawe igire 100,000 na bingahe abifite 115. Nanjye ndumva ndenze 100,000 na hari ikintu kibitera, hari content umuntu ashyiraho abantu bakayikurikira. Ko abantu ntibakunze abo bantu, ahubwo bakunze ikibarimo. Abakozi b'Imana batatu, yaba wavuze Apostle Gitwaza, uvuga Apostle Mignone, uvuga Apostle Julienne, abo bose mu buryo bw'ubumana, iyo ufite ikintu cyiza abantu baragusanga. Ni ukuvuga ngo iyo ufite message, ari nayo mpamvu nabwira inama n'abandi bantu badukurikiye, ndi kwibwira abajene bagenzi bacu tubana mu mavugabutumwa atandukanye na ministeri, ngiye nkorera mu rubyiruko cyane cyane cyane. Batinde no kwiyubaka, ntibazabura ibyo biyubatsemo ababyakira. Tinda mu kwiyubaka mu ijambo ry'Imana, tinda mu kwiyubaka mu masengesho, tinda mu kwiyubaka mu kubana n'Imana. Imana nibona ushyitsi izaguhereza abantu bo kumva ibyo bintu kubera ko bifite. Kubera ko bifite. Kuko n'ubu utabifite ukajya gushaka abantu uravunika cyane, kandi ubikora nkawe. Hari ikintu kimeze gutya, nabyumvise ikibazo wambaje ndakigarukaho. Hari abantu benshi ni imbata z'imirimo ya Kristo n'abarokore benshi, ariko si imbata za Kristo. N'abakozi b'Imana benshi, sorry to say so, ni imbata z'umurimo wa Kristo. Umurimo w'Imana uratuvuna, ariko si imbata za Kristo. Umurimo w'Imana uratuvuna, turo yarabuze ibiki, urabona rwose nta bantu bagikora umurimo, abantu muri korari barivumbuye ntibakiza. Ugasanga umuntu yaravunitse. Yesu yaravuze ngo mon fardeau, umutwaro wanjye ntago uruhije, uroroshye. Iyo umuntu rero ari kuvunika, si bya Yesu. Yitegereje Marita yavunitse. Marita ntiyayishuriwe. Iyo wahishuriwe Yesu ibintu biroroha. Biroroha cyane. Ukarwana n'abakoriste bawe uririmbisha, umudijan uri kurwana n'abakoriste abaririmbyi, cyangwa umuririmbyi akavuga ati ngiye nimwamaye gutera, nimwamaye kuririmba, uri kuvunika. Wowe senga Kristo, uririmba igihari, abantu baraza. Of course shyiraho akawe, ubahamagare, ubabwire, ariko reka kurwana cyane. Basengesha, numara kubasengesha babashyize mu bihe byiza, bazabona ikizajya gituma baza kuririmba. None reka icyo kibazana ni ukuba imbata ya Kristo. Ntibamaye kubwiriza mu rusengero kubera iki batanumira mu nsengero, kandi mvuga ibintu bikomeye kubera iki aranyanga, banga ivuga butumwa nkora. Oya, jya mu muhanda ubwiriza abantu, jya hari ubwiriza abantu. Ejo bundi nari mu mujyi umwe w'igihugu kimwe, nari ndimo turi gukora icyo bita street evangelism, tubwiriza mu mihanda. Tubona abantu benshi ku buryo abo bantu ushobora no guhita biyandikisha nk'abashobora kujya kubwiriza, ushobora no kubajyana bagakora ahantu rwose bakajya ugahita ukora n'urusengero. Uhereye ku muhanda wawe ukagenda ubwiriza, ntiwabona abantu ukazabicaza hamwe muri urwo rusengero. Ese kubera iki mu rusengero mudakora amavugabutumwa ya outreach, mwohereze babiri bagende none umurekrita abamembazi zo kugira ngo ujye kuvuga kana kantwari y'abakristo, abo kwa kana nibo bazaha abantu n'ab'Imana. Nawe kwiyubaka, gutinda kwiyubaka kuri content ni ikintu gikomeye. Reka mvuge kuri uwo mukozi w'Imana umwe
Julienne ni umuntu wagiye afata igihe ajya muri sinzi nimba ari Nigeria nimba ari na Benin sinzi ikindi gihugu yagiyemo, ariko aragenda yiga ivugabutumwa ryaho, uburyo bakora, uburyo bingejinga abantu iyo mubonye uko bikora. ni umukozi w'Imana ugiye kugira abantu benshi cyane bagiye kuza kuri we cyane. Sinzi nigeze no kubikubwira nko mu myaka 2 itambutse, ndebye ukuntu ari ku ministeringa, ndakubwira ni uyu muntu birakomeye, agiye kugira abantu benshi cyane nicyo ndiho ndimo ndavuga iki kubera iki navuze ngo ndabivugira ku rwego rwo hejuru nirengagije amabariyeri agiye atandukanye. Mu Rwanda ivugabutumwa ryo mu Rwanda, iyo ngeze mu gihugu runaka ngerageza kureba religion yawe imeze gute, amatorero ameze gute, barakora gute, imikorere, filozofi y'abanyagihugu ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana. Julienne navuga yuko ari umuntu uri kuzana impinduramatwara mu byerekeranye na administration, sinzi ukuntu ndi bubivuge ibyerekeranye n'icyo ngicyo, ariko ni ugukorera Imana mu buryo ubona yego harimo tushe yindi idasanzwe, harimo tushe yindi idasanzwe ishingiye ku bintu bibiri by'ingenzi: gusengesha abakristo no gusengera abakristo. Iyo turebye amatorero yo mu Rwanda, ni amatorero yubakiye ku gusengera iteraniro. Iteraniro muhaguruke dusenge, ngiye kubasengera bimeze gutya na gutya, umupasiteri cyangwa umukozi w'Imana uri kubwiriza agasengera abantu, yo bagafashwa ni byiza. Ariko Julienne ari gufasha abantu nabo gusenga. Arasenga akabafasha gusenga, ahaguruka agira gutya. Sinjya nkunda gukurikira amasavisi y'abo bantu bose wavuze pe, uretse wenda Apostle Gitwaza mu gihe cya kera nabwo yimukorera cyane, nakundaga kureba kandi ni byiza. Hanyuma ntabwo nkunda, ariko nateyeho akajisho arigendeba nkabona ngo kanaka ya ka Pascal agiye kubwiriza, ibande baraha, nkagerageza kumenya ikirere kivuga butumwa mu Rwanda. Hareba ko ngemba nibira cyane mu rubyiruko, urubyiruko nirwo niberamo cyane. Ariko ubona ko uyu mukozi w'Imana afite etude yakoze cyane, etude y'ibyerekeranye na administration ya Nigeria cyane. Nigeria bakorera Imana gute? Kubera ko Nigeria hari abantu bahumva nabi cyane, none ngo bigirwa Imana biki, abakijwe babakijwe n'abadakijwe. Bavuga ko ari imyuka ngo bakurayo, abakijwe babakijwe n'abadakijwe baba badakijwe. Ariko si ukuvuga wiko atari abakozi b'Imana. So aragenda areba ukuntu amateraniro yabo, icyo bita administration, uburyo gukora Imana ministeringa bimeze. Okay, araza nibyo rero ari ku applyinga, nibyo ari ku applica hano. So nibyo ari marashyira mu bikorwa. Noneho rero arasengesha amateraniro, arasengesha iteraniro, abantu bakwiye kwingeginga nabo bagasenga, akabayobora. Ikindi cya kabiri byubakira none ku Banyamerika, niyo navuga iyo bagiye gutangira itorero cyane basobanukiwe nabyo, ariko icyo bita church consultants, ubwo nicyo ndi kuvuga. Church consultants ni uburyo consultants ishobora kubaho, icara mu iteraniro ryawe cyangwa mu itorero ryawe, aba nakubwira ni harabura iki nkurikije ubumenyi bw'ibyo mfite ku itorero mfite, cyangwa ku by'itorero ryakagombye kuba ndi kuvuga itorero nk'idini. Kuvuga itorero nk'idini abantu banyumve neza ku itorero n'umuryango w'abana b'Imana baturuka mu ma denominations zitandukanye. Icara nkaramvuga ni abantu baraha mu iteraniro, nahageze abinjira bameze gutya na gutya na gutya. Okay, ndabona ariko uko nabonye uburyo binjiza abakristo, uburyo bicaye, haraburamo ikintu. Icyo gihe timu ya protocol bigomba kubiri hariya. Uzasanga amatorero yo mu Rwanda timu ya protocol nta masengesho bagira, ariko nabantu bakagombye kuba bafite amasengesho. Timu ya protocol basenga gute? Akenshi buriya aba ushers bano basharinga abantu nibo bakagombye kubaho n'amahugurwa ya protocol. Aba protocol bakora gute? Ni mwebwe mutegura imitima y'abantu uyu mukozi w'Imana ari buze kubwiriza. Numwakira nabi azaba yicaye muri mudumbi, ariko n'abamwicaye neza musuhuze, mubwira amakuru yawe. Hari itsinda ry'abaprotokole bamwe nigeze kujya guhuguraho mperukaho, niyo mpamvu ndi kuvuga ibi. Umeze gute? Waramutse neza? Icyumweru cyiza? Ni karibu umuryango w'abana b'Imana.
kumuherekeza unamwicaza ahantu hanyaho, niba ari n'inyuma umuganirize neza, urakaza neza mu rusengero, mu nzu y'abana b'Imana, mwasharinge neza. Ariko uzasanga wowe ukabona uri gusumbanya abantu, ushobora no kumwicaza imbere, ariko n'undi hari uburyo bwinshi, ubwo ntabwo nshaka kuvuga kuri system ya protocol, kamberekeraho ubwo bazabishaka tuzabigana, ariko reka mvuge kuri icyo kintu. Yafashe iyo mood n'iki arabaganiriza, abitaho, amenya ukuntu imitima y'abakristo keneye kumenya location y'abanyarwanda bimeze gute, kugiye kuzana nka shyiraho uburyo bwo gucura doctrine yawe. Hari ibintu bitanu bigenderwaho. Number 1, you need to be based on scriptures. Ugomba kuba uri scriptural oriented. Nimba agiye kuzana, nimba Apostle Gitwaza yigisha ku bintu bimeze gutya, in fact n'umukozi w'Imana yakagombye kuba afite identity ye. Ugomba kuba uri based kuri scriptures byanditswe. Icya kabiri ni ko ibyo byose uzigisha, nimba uvuga ngo itorero ryacu ni ry'umwuka wera nka kuri ADPR, mugomba kuba biri kuri based, bakakubwira ati na Pentecote kujya cya Pentecote byagenze gutya, bakagira n'ibindi bagenda bibandaho. Icya kabiri ugomba kuba, reka mbivuge nihuta kugira ngo ntabwo ari byo naje kuvuga. Icya kabiri ugomba kuba wibanda ku cyitwa reason. Ni reason, reka mbyihutishe. Icya gatatu ugomba kwibanda kuri tradition, umuco w'aho hantu muri icyo gihugu, kuri ubwo butaka, imitekerereze, imyumvire y'Abanyarwanda iteye gute ku bintu by'Imana, ese ni iki cyakorwa, sibyo? Icya kane hagomba kuza narimbuze tradition, hagomba kuza experience uyikora gute, unararibonye ufite, nike kintu wiyubatsemo ugiye gutanga, kuko utanga icyo ufite. Utanga icyo ufite mu Mana byumvikana neza kuruta utanga icyo ufite mu bintu bisanzwe. Iki cyagufashije uri kurekura, uri guha abantu, ko nicyo gifasha abantu. Icyo cyitwa impartation. Impartation isuguhirika cyane abantu hasi n'ibindi bitandukanye, ahubwo niyo uri kuvuga n'ubuhe buzima uri kuririzinga mu bantu. It's a part of impartation. Niyo mpamvu uzasanga nka baririmbye ba Michael Jackson n'abo bandi ba John Legend barimo bararirimba icyo afite, nimba yuzuye umwuka w'urukundo arawusangiza mu bantu. Abaha iyo mood afite niyo ikongeza abantu. Impartation mu buryo bw'Imana rero, nimba narafashijwe n'iri jambo ndi kurisangiza abantu, byaramfasha, riratanga difference n'umuntu wundi uri murigisha ariko ritaramufasha cyangwa risomya ugatajya kuri bwiza. Naho n'icya gatanu cya spirituality wenda nashaka kubivugaho, nanze kubijyana detail kugira ngo ngende mbyinjiramo cyane details. Uyu mukozi w'Imana rero ubona ari umuntu wize iyitere cyane bitandukanye. Wenda nabo bakozi w'Imana nabo barakoze mu gihe cyabo, umwe muri abo, ariko nawe itorero cyangwa se idini biba bisaba kuvugurura. Niki twakora? Abantu nimba bageze so kuvuga ngo nukwisanisha n'ibiriho kugira ngo abantu badukurikiye batavuga ngo nibiki, ariko nimba bagezweho ibintu biri digital, kubera icyo abantu batashyira kuri YouTube, kuko icyo abantu batashyira kuri Instagram, kuko utakora itsinda ry'abantu bashinzwe YouTube, abantu bashinzwe Instagram, ibyo bintu ntabwo uzabijyamo nk'umukozi w'Imana n'umupasiteri. Nabishyire mu bihereza abantu, abo bana n'abajene nabo bagakoza ama YouTube yabo, babahembe byinshi cyane babikurikira, ariko batuma ubutumwa bwiza bugera ku bantu benshi. Umunsi wa none Pastor Julien afite YouTube channel irebwa n'abantu 10. Abakozi Imana bake muri Afrika nibo bashobora kugira iyo YouTube channel ikurikirwa n'abo bantu. Live ingana muri Afrika rwose sinzi ko ari nk'abantu wenda bagera muri 20 bafite iyo live streaming. Ni umukozi w'Imana witonza, arareba ikibura, afite témoignage, afite icyo atanga. Ukumva ikindi, urabona iteraniro rye harimo vibration, nubwo adafite abantu bafite ubutunzi bicaye hariya, ubwo nanze kumugereranya n'abandi babiri, ariko urabona ko hari muvuma iri mu itorero rye, hari muvuma iri aho hantu, kandi muvuma itari mbi, muvuma yo gusengesha abantu ntabwo ari mbi. Ntawe ukina n'abantu asengesha, si no kubasengera, we navuze ko bitandukanye n'abandi bandi, ni no kubasengesha, kubaguidinga mu gusenga. Ni ikintu gikomeye cyane yakozeho cyane. Ikindi narivuze nko muri Amerika cyane, amatorero yabo yubakiye kuri worship team. Uzasanga izo ngo za Hillsong, wenda tujye muri za Australia bafite Hillsong Church. Noneho no muri Amerika ari amatsinda agiye atandukanye, za Maverick n'abandi bagiye batandukanye, za Revelation bagiye bafite worship team iri strong, yafashe Uwimana.
ubwo nanze kuvuga amatorero yanyuzemo za Vivante za n'andi, afata aba ba René Patrick n'abaririmbyi bo ku rwego rukomeye, afata abo ba Richo bahoze muri Vivante, afata batandukanye bari abakozi b'Imana bose batandukanye b'abahanzi benshi banafite indirimbo, afata abacuranzi bakomeye arimo abacurangira Mbonyicyambu. Abo bose hari uburyo abamenya mu byerekeranye no kumenya nabo ubuzima bwabo buri financieri n'uburyo bagomba kugira. Ibyo byose arabikora, sinamunetse sinagize utariko ndabibona, nshobora no kureba urusengero ngiye nkabona uko bimeze. Gusa abo baririmbyi bamwe na bamwe twagiye tubana muri iki gisata kivuga butumwa, arabwira ati kandi nabaririmbyi ku mutima wabo, mu mutima yabo baba ministers. Ikindi noneho kinakomeye, urumva abenshi bari bafite ibikomere mu matorero, benshi bari bafite ibikomere, bakomerekejwe n'abashumba, bakomerekejwe n'iki kutamenya agaciro ko nabo rega bari abaririmbyi worship team, nabo ni bamwe mu bantu bategura imitima yabo bantu uje kubibamo iryo jambo. Yego, ubikeneye ko ufata umwanya ugasenga, nubwo ari umuririmbyi nawe ariko akamenya icyo agomba gutanga. Ikindi ni icyerekeranye nuko ari gukura urwego rw'abaministers, urw'abahanzi bakaministeringa. Ndaguha urugero wenda rutoya, Imana Mbonyi n'inshuti yanjye, wenda ntagira ikibazo inde Mbonyicyambu, ariko dukeneye kugera ku rwego nawe gatangiye kuzamo gakeya, wenda n'abaririmbyi badukurikiye ko nabaye mu bibi bintu by'abaririmbyi imyaka irenga 10 bapromotinga, ndi umupromota wabo Julienne, twakoranye ikiganiro miliyoni twigeze gukorana ko muri rusange, ariko Julienne face to face twarakoranye na Joel ese n'umugabo we turaziranye ukuntu nawe namenyanye nawe mbere, kuko niwe nabanje kumenya umukozi w'Imana, nabanje kumenya mu rugo rwabo, ariko nabakozi b'Imana pe. Mbonyicyambu nari muvuze gute, abahanzi bacu bakeneye kuva ku rwego rw'aba performers kuza kuririmbira abantu, n'amakorali yacu ni rwego akiriho. Ndagira ngo wereke ko gukorera Imana administration yo mu Rwanda iracyari hasi. Gusa hari akantu gatangiye kuzamo. Abo uzabarebera mu bantu bitabira amakonseri yabo, turacyafite abapagani benshi cyangwa abantu badakijijwe, sorry gukoresha iyo mvugo, ariko baza mu biterane byacu. Ni byiza baza mu makonseri y'abaririmbyi bacu, twakagombye kubona abakozi b'Imana cyane n'abakristo benshi aribo babizamo. Kubera iki? Bakeneye kuvoma kuri icyo kintu umuririmbyi afite. Yes. Umuririmbyi cyangwa umuramyi nugeza abantu we yageze, agategura service aririmba, hahandi asoza kuririmba album ye, nimba ari album akayisoza abantu bari gusenga barambaraye bari hasi bafashije barize. Twe turacyafite umuntu turirimbira, naringiye kuririmba ku ndirimbo imwe, ndi kumfite akacupa k'amazi, twagiye muri konseri ya kanaka, duserifi. No, ntabwo ari uko. Ministration yo kuririmba cyangwa se n'iyabo baririmbyi ya worship team, naho nabo baba bameze nk'abafasha imitima ya babantu bari kuririmba, ntawo witayeho. Niyo mpamvu uzasanga bari abakozi b'Imana bandi kukubwira za Maverick, za Hillsong, nabo bandi ama worship team akomeye, uzasanga nta impression bafite yo kwambara, ari yambara ishati nk'isanzwe, ari yambara agantu gace, ariko uragenda wambaye biki amabanda na mu mutwe ugiye guperforming. Level yo kuririmba mu Rwanda iracyari ku rwego rwa performance, ntabwo uri ku rwego rwa administration, kuririmbira Imana, gufasha abantu, baracyaririmbira abantu. Ni mpamvu yemwe uzambona muri konseri sinkizibemo cyane, nayoboye ibiterane byinshi birimo abo Bambonyi n'abandi batandukanye, nebusinga tugiye kubahereza indirimbo zingahe, mumuhereza indirimbo ari nega ngore mu mezi ingahe, w'Imana mu tumwezi ingahe, tumweshatu naturirimbire yayindi, ari kuririmbira abantu. Level yayo iracyari kuririmbira abantu. Umukozi w'Imana haracyari kuririmba ngo ijambo ry'Imana rya jambo narishyizemo, bahita basimbuka. So baracyari kuri bya bintu byo kwemeza abantu, ntabwo barahura n'Imana kure cyagufashije mu Mana. Icyo kintu rero nako muri riratorero, muri rashengero ya Julienne bari kucyumva cyane. Byatangiye kumva cyane, bari kucyumva cyane. Nabo baririmbyi bararirimba ukabona bari guhuza abantu n'Imana. Juste wowe uraririmba attracting your atmosphere yawe n'Imana, and then abantu bakaza ba joininga kuri icyo kintu.
abantu bagafashwa, abantu bakameneka. gahunda igikomeye si ukugezayo abantu ahubwo ni uko ubanza kugerayo. Aha, very good. Igikomeye mu Mana si ukugeza abantu muri icyo kirere, we ni ukuba wagezeyo. Voilà. Ni ukuvuga ngo nabo aho bageze icyo bita kubagezayo naho uri, ahubwo wowe ahangana gute kugira ngo ugeze yabo bantu. None ikindi gikomeye gihebuje ibindi ni ukugumisha yabo bantu. Ariko iryo jambo ry'Imana riba rikeneye kugira ngo umuntu ataha avuga ati nzagaruka. Twamenyereye motivation speaking ahangaha. Motivation speaking, hari umukozi w'Imana witwa Lucy Natasha, abantu baramuzi cyane, w'umumama uramuzi, ngo from January to December Imana izagukorera ibi, Imana izagira ute. Ni byiza kubicishamo gake gake, ariko si cyane, kubera ko ibyo ni bya bintu bya morale utahana, ariko ntabwo udatahana ubisigaho. Sataha wafashijwe, abantu wabashyize mu birere, ariko urasohotse basigaranye iki? Ubaka umuntu we equipping. Biravuga ngo yatanze iyo mihamagaro 5 calling 5 to equip the saint, kugira ngo saint babe well equipped, abantu b'Imana babe edified, bubakwe. So ayo matorero yandi bihangane gusa navuze kuri ririya, ariko nabo ndakoze b'Imana, sabakoze b'Imana cyane ko tuzanagarukaho cyane, ariko natinze kuri Julienne kuko nakunze mu by'ukuri uburyo akora, kandi ubona ari umuntu wubaha abandi bakozi b'Imana. Muri abo araza akiyicarira, ntabwo tuziranye cyane wenda n'iki ngo wenda ndi kumuvugira n'iki, ariko araza afite spirit yo kwiga. Ejo bundi hari umukozi w'Imana wari waje naha mu Rwanda, nkamubona afite ikayi yaje kwandika. Buri yongeye nigiriye hari amba ndi kureba ibintu byinshi. Of course nshobora nanjye mba muri iyo mood nkafashwa, ariko mba no observing, ukabona arimo arandika, ari kwandika. Ariko nicana umwitegeye neza. Nawe waramurebaga, njye nari ndi hejuru ye, nari ndimo hejuru, cyumba cyo hejuru, ariko ndi kubireba. So kwandika ni byiza, spirit of humbleness. Ariko agera n'ahantu hari n'abatamwakira, nabyo ntabwo ari byiza, ariko mukeneye kuorganizingana nk'abakozi b'Imana. Haracyabura uwo mwuka wo gufatanya w'ubumwe, ariko bituruka nanone dushoye imizi hehe? Se ni muri Kristo cyangwa ni muri fame? Do we want to become famous? Do I want to gather big number of people? A true servant of God is not considered looked in the many people he gathers or she gathers, but many people he or she turns to Christ. Ntabwo umukozi w'Imana ukomeye uhebuje aruhuza abantu 45,000. Ejo bundi nagiye ahantu bahuza abantu 45,000 nka stade yose. Ariko ku buryo amaturo y'aho hantu bayatwara n'imodoka za polisi ziza kuyatwara eme. Muri iki gihugu nari irimo abantu baza ziza gutwara za bajyanye muri stade. Sorry, mu mabanki. Urabigira ukuri batuye 200,000 abari mu 200,000 by'amanyarwanda. Miliyoni 200 z'amanyarwanda. Bika miliyoni 27 zo muri icyo gihugu. Ubwo none mu 200,000 hafi 70-80 na muri icyo gihugu. None izo binako miliyoni 200 zo muri icyo gihugu. Ayo mafaranga yatwarwa n'iki? Ni abantu bari buyajyane muri banki. Ntago rero ubwinshi twakihutira ari ukugadaringa abantu benshi, ahubwo niki bataha, niki bahabwa. Umukozi w'Imana ukomeye ntabwo areberwa mu mubare w'abantu benshi ateranya, ahubwo abantu benshi azana kuri Kristo, abantu benshi bahindurwa na Kristo, abantu benshi basengera aho hantu. Abantu bavuga ngo abantu basengera kwa runaka bitwara gute, abantu benshi basengera nawe bitwara gute. Mu keeping your seed, abantu bakiriyeho bitwara gute, bimeze bite? So nicyo kintu navuga. Imana bamugisha mu Rwanda barimo barabikora neza, abantu barimo baratera imbere, n'abantu bari kumenya Imana, bari kureba abakozi Imana bo hanze uburyo bakora umurimo w'Imana. Abantu basteranira hariya rero soza ni iki ngiki, suko bahagiye gusa, suko bazanywe nayo mavuta cyangwa se izo mbaraga z'Imana ziri muri abo bakozi b'Imana, ahubwo bo biyubaka bingana iki. Ese bizereye muri uwo muntu cyane ko twagiye tugira abakozi b'Imana bafite amacaca akomeye, ariko yaba hari uwo munsi abantu bakaza
yaba yagiye muri Amerika, yaba yagiye mu Burayi, yaba yagiye muri Afurika, bakabazanya ntibaze. icyo gihe bizerera mu muntu, ntago wabatoje bo ubwabo kuba bo mu gihe udahari. Bakagombye kuza kuba bahari, baza agaciro ka church, baza agaciro ko kubaho hantu, baza agaciro. Ariyo mpamvu usanga nk'ikintu cyerekeye na ADPR abantu baraza ntibafite ngo ni runaka wabazanye, nabyo ni byiza, which is also good. Ariko nanone abantu bakeneye kumenya Imana ku giti cyabo, ntibibakureho guteranira aho hantu, bakizera Kristo kuruta kwizera aho hantu, kwizerera mu aho hantu. Iyo nagiye kwa Kanaka simfashwa, iyo nagiye kwa Kanaka ndafashwa, oya. Muzamura abakristo barenga urwo rwego bumva aho hantu, aho guhuze n'umuntu. Hakiza nko guhura n'umuntu ukambwira ngo wanyigishije kumenya Imana, wanyigishije kumenya Imana. Hari umumama umwe w'umudokiteri afite ivuriro runaka, maze imyaka igera nko muri ni umwe n'igice tugana ijambo ry'Imana, ariko yanyandikiye message yaranezeje cyane Emi, muri bwa buryo ngira bwo kuganira n'abantu ku giti cyabo, guhura tukigana ijambo ry'Imana, ukiga gusenga, ukamenya iki. Ibyo byose yarambwiye ati nta kintu cyiza wankoreye mu buzima nko kumpa kumenya Imana, wanyigishe kumenya Imana, mura n'Imana. Bibiliya ndasoma, ndasenga, Imana imumugisha cyane. Kandi yari afite amadeni menshi, yari afite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, nubwo abantu bamubonaga ko akomeye. Hanze hari abantu bagaragara nk'abakomeye, ariko muri bo byaranze. Kandi bati nagerageje amatorero menshi, nakubonye kuri YouTube, nandika nimero yawe, ndaguhamagara kugira ngo tuzaganire. Imana ibamugisha cyane, Imana ikomeze kubana namwe. Nibyo ngibyo naba mvuze. Dusengeye tugane ku musozi. Ndagushimiye Data twese uri kumwe natwe, ko wabanye natwe, waduhaye ubwenge bwo kuvuga nk'uko wagambiriye. Herekeresha aya magambo yawe imbaraga mu mitima y'abadukurikiye, bakwizere Yesu Kristo, baguhe icyubahiro mu mirimo yabo ya buri munsi. Shoboza abakozi b'Imana beza waduhaye mu Rwanda, ubarindire ubuhamya, ubahagarareho, batwigisha uko bikwiriye, badusobanurire, dusobanukirwe, tumenye ijambo ry'Imana, baduhuze nawe Mwami, binyuze mu ijambo batwigisha, riduhindure, riduhe imbaraga no kumenya no gusobanukirwa. Mu izina rya Yesu tugira itorero ry'u Rwanda rikomeye, ririmo ubumwe. We pray for unity. Turasengera ubumwe, turasengera kandi imbaraga n'ibimenyetso, kuko itorero ritarimo imbaraga n'ibimenyetso abantu bararihinyuza. Paulo yabwiye abagaragu yandikiraga, arababwiraga ngo ubwo nzazi wanyabwira abakorino ngo sinzamenya amagambo mwishyashyarika, ngo nzamenya iby'imbaraga zanyu, ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kuhindura imitekerereze n'imyumvire yacu y'abadukurikiye, abari baboshywe n'ibintu bitandukanye babohorwe mu izina rya Yesu. Urakoze kuko uri mwiza, urakoze kuko uri mwiza Yesu. Icyubahiro ishimwe nibihabwe izina ryawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Imana ibamugisha cyane. Nimero zanjye ziri aho ngaho, muraza kuzibona, ni 0788 29 24 41. WhatsApp yanjye ni akamenyetso ko guteranya 82 10 84 03 84 95. Iyo niyo WhatsApp yanjye, ushobora kunyandikiraho. Nimero zo guhamagara zo turazishyiraho aha. Tubane, Imana ibamugisha cyane, amen. Iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Beta Paints, kuko ariyo yongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi. Ngaho rero yibere mu cyimbo, umurimbo wayo ubushinge Beta Paints, uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge, aryoshya aho dutuye n'aho dukorera. Hari ay'amazi n'ay'amavuta nka Silk Vinyl, Weatherguard, Fast Dry, Epoxy, Wallmaster n'andi adakangwa n'imihindagurikire y'ikirere. Dufite n'asigwa ku byuma no ku modoka. Niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabengutswe ahandi, duhe komande. Ikoranabuhanga ryacu ritunganye mu kanya nk'ako guhumbya. Mu Rwanda kandi twihariye gukora amasitike nziza z'ibyuma n'iz'ibirahuri. Produit za Beta Paints murazisanga mu gihugu hose, naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare, ku Muhima hateganye na Hotel Kapi, mu Gakiriro ka Gisozi hafi y'Umukindo House. Hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'Abadive, i Musanze ni Rusizi. Ariko n'uwaba ari ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura produit za Beta Paints, tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu. Ku bindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Beta Paints, best quality, best price, good service.